ariki abantu baruhiye mu idini kuca abantu baruhiye mu matorero atandukanye bafite imvune mu mitima kandi barigishijwe barabatijwe baryigaburo ryera bambaye birebire batega ibitambaro nk'uko kwa Joseline baba mu makorari bambara birebire bikwiza ariko bagendana imvune zo mu mitima kuca abantu baruhiye aho bagakwiriye kuruhukira kwese amen hari byo Yesu yamishuriye bitumye abantu baruha bagendana umuruho utaboneka hanyuma ndaza kubabwira nko kumwuka yabimpaye tuze gusenga tubwire Yesu ngo Yesu duhe kuruhuka imana duhe kuruhuka mwanditsi w'abaheburayo igice cya kane yaranditse avuga ijambo rikomeye yaravuze ngo nuko rero ubwisezerano ryo kwinjira muri ubwo buruhukiro bwayo ririho ngo dutinya kugira ngo hatagira uwo muri mwe wasa nkaho atarishyikira uyu mwanditsi yavugaga Yesu kariwe buruhukiro arimo ngo kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'abandi ngo nyamara ijambo bumvise ntibaryakiriye ngo ribagirire umumaro ngo kuko abaryumvise batadiyakiranye umutima wizera ikibazo naho kiri ikibazo sinyigisha ikibazo si ijambo ry'Imana ikibazo si ubuhanuzi ahubwo imitima yakira ubu buruhukiro nirwaye ni imitima itizera murongo wa gatatu uravuze ngo noneho twebwe ubwo twizeye kwinjira muri ubwo buruhukiro ubwo yavuze iti narahiye umujinya wanjye ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye aribwo imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi kuko hariho ibyo yavuze urya munsi wa karindwi iti imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa karindwi kandi nanone ntibazinjira muri ubwo buruhukiro bwanjye umuntu utizera ntashobora kwinjira muri kristo niwe buruhukiro kibazo abantu baturanye na Yesu ariko batari muri amen haleluya torero muri kunyumva abantu benshi ni abaturanyi ba Kristo ariko ntibinjiye muri we niyo mpamvu barushye bakunda kumuririmba umuntu mwatubwira ijambo rikomeje abundi aratubwira ngo abarokore ntibakibeshya ku mafaranga ntibakibeshya ku biryo ntibakibeshya ku myenda ngo basigaye babeshyera mu ndirimbo bavuga ibintu badasa nabyo baririmba ibintu badasa nabyo basenga mu magambo badasa nayo bagenda n'umuruha barigishijwe bajya ku misozi gusenga bahuye n'abahanuzi ariko bahora n'imiruho kuko baba hafi yaho Yesu ari ariko ntibinjiye muri Yesu ngo bakire uburuhukiro Imana uyu munsi irashaka kuruhura abantu. Ntangajwe cyane n'ijambo Imana ivuze mu muhanuzi. Birasa neza n'ibintu Imana yambwiye. Imana muyimere icyubahiro niwe mukozi w'umuhanga wenyine. Bibiliya iravuze ngo Abisiraheli bava muri Egiputa bagikana. Imana yababwiye amakuru yo kuva muri Egiputa bagera Kanani. Ibabwira ubwiza bw'igihugu bagiyemo. Bararirimba bati ni ukuri ibiti by'inzabibu tuzabiryaho tuzanywa ku mazi y'amariba tutafukuye tuzishima Imana ibahisha amakuru yo hagati amakuru hagati rero abarokore benshi baraharuye ivuze ngo muzajya muri Amerika murishima ariko urugendo rwo kugerayo ruragoye ivuze ngo uzabyara urabyina ariko urugendo rwo kubigeramo ruravunanye icyo nkundirima yagira password yo hagati mubare w'ibanga wo hagati kuva muri Egiputa ugikana uzwi n'Imana yonyine ariko abagenzi naho baba ari abaswa haya saya yavuze ijambo rikomeye arimo ngo hasabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwa kandi abagenzi naho baba abanzi batazi kuvuga icyongereza batazi kuvuga igifaransa batazi kuvuga igiswahili naho baba ari abaswa ibasayo arabanga izitwa iy'abandi babandi ni wowe babandi ni nza izitwa iy'abandi Imana ibwira Yesaya iramubwira ngo kandi muri iyo nzira aho bazajya banyura bagasangamo intare nzajya nzibakuriramo hari ibintu bitatureba bireba Imana hari ibintu bitatureba
bireba imana oh nafashijwe hari ibintu bitakureba bireba imana ni sharije zayo ni ibintu yavuze ngo ibinzabyikorera ubwanje sinzatuma izina ryanjye ritukwa kuko bamaze kwakira uburuhukiro muri Kristo hari ibintu bitakureba uri kuvunwa n'ubusa wikoreye imitwaro itari iyawe ariko Yesu yambwiye ngo zambabaze ngo nikuki muruhiye aho mwagakwiriye kuruhukira reba imyaka umaze we mbega we bantu bararushye benshi muri mwe murareba nk'abarushye ibi ntibanabyerekwa hari n'abantu baza gusenga inyarugenge atari ukubera urukundo ari umuruho biterwa n'icyiciro rero ugezemo cy'umuruho hari abaruha bajya Kanyarira hari abaruha bajya Kizabonwa hari abaruha muri Rusesimanza hari abaruha bajya Samatare none mwe murushye mujya he urushye ujya he Yesu niwe buruhukiro yamene yamara sabanya bya yaje gukiza batakwikiza yaje ngaruhura bahetamishijwe amara inyota baguye umwuma amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga haleluya ariko umunsi umwe muzantumire nze ndirimbe gusa nze ndirimbe nishaka mfe watubereye isabato nziza mana uri mwiza ibihe n'ibihe ndumva imbara ndumva kunesha mana uri mwiza ibihe n'ibihe abaruhuwe na Yesu haleluya yatubereye isabato nziza niwe sabato isabato si umunsi bene wacu ntacyo dupfa Yesu niwe sabato niwe buruhukiro niwe buruhukiro niwe buruhukiro yaraturuhuye yaraturuhuye umwami none mora mu mahoro umutima ni muzima hari kwica tumyashungura hakanyi zasinyisi nari mwisa yayivyaha haramfata arasayura nari mumi shimukomeye none araburikira abisirahari bahaguruka muri Egiputa babyina bati Imana idukishije amaboko ya Farawo turishimye turanezerewe tuzihanganira urugendo rw'iminsi mike ariko tugera aho tuzarya imisabibu tutarushye tugera aho tuzanywa ku mariba y'amazi tutarushye tugera aho tuzarya tukarya kawunga tukayihanga Imana ibahisha amakuru yo hagati irabihorera bati mukomeze mubyine ibiri imbere ntimubizi abagenzi naho baba barahabaswa sinzi impamvu iri jambo riri kuza cyane ngabo bambutse inyanja itukura ngabo Imana ibagaburiye amanu inkweto zabo ntizabasa nta n'umwe muri bo wigeze ajya guhaha inkweto mu isoko oya n'uruhinja izo zahagurukanya muri Egiputa uko bakuraga ngo nazo zarakuraga ariko amaboko y'Imana ni magari amaboko y'Imana akuza n'inkweto aye wowe ibintu bidafite ubuzima Imana ikabikuza hereza Imana icyubahiro imyenda bahagurukanye ngo bagiye downtown guhaha rekata mu butayu nta maketi zihaba ariko Yesu yababereye uburuhukiro abaha ibyo kurya abaha ibyo kwambara
ibiti kandi ahantu mwabaga hari amashanyarazi kumanywa nzajya mbabera inkingi y'igicu iyi nkingi y'igicu ngo yari irimo akayaga kukura mu butayu murabizi habamo izuba ryinshi ngo kumanywa Kristo yababeraga umuyaga kabwo nzakomeza mbabera uburuhukiro ka ventilateri hafi aho hafi Kristo ngo akajya abahuhiramo mu butayu hari ukuntu Yesu ajya aduhuhiramo izuba ryakazi ukumva Yesu aguhuhiyemo ukabona akamene rivare k'abana karabunya n'akayaga kavuye mu nkingi y'igicu ariwe y'uburuhukiro abantu Imana yahuhiyemo munyikirize haleluya ko musa n'abantu Imana yahuhiyemo nijoro ngakababera inkingi y'umuriro kandi aho iyo nkingi yahagararaga niho bahagararaga aho yashakaga ko barara niho bararaga baragenda we Imana ibakorera igikoni mu ijuru Imana ifite kwizine Imana ifite igikoni ifite n'abamarayika bateka Imana ifite igikoni Imana ifite igikoni urimba buruba warayimanitse cyangwa gaza ukayifunga cyangwa kwiziniyeri biterwa n'icyiciro cy'ubudehe buriye igikoni cy'ijuru kitatanze se stock y'umuceri w'abasimati wayibona ni ijuru riba ryohereje kandi ryohereza uko umuntu ari ubu mu ijuru mwese bazi ibyiciro by'ubudehe mubayemo barabizi ko kigo rutayishobora bohereza k'abasimati akase mwabayemo ijuru rifite igikoni kandi buri wese ni mugaburira uko rishaka munyikirize amen VIP hallelujah ijuru rifite igikoni Imana ibwira marayika ushinzwe igikoni niko mitegereje nka Roseline iramubwira ngo abana banjye bajya barya kandi gitangaje cyama abakecuru n'abasaza abana b'impinja bagejeje ku myaka yo kurya baryaga amanu n'abakecuru bakarya amanu ngo bose bakarya amanu ntibarwara mibe ariko imirimo y'Imana injo Imana itanze iza yuzuye ibirinda indwara ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri bipfa kuba byatekewe mu ijuru suko bigenda bitiyugaburiye abana kawunga ukwezi kose kuwa mbere kawunga kuwa kabiri kawunga papa kutagura inyama ihangane mwana wanjye ijuru riracyari kubiteka Imana iba yashyizemo intungamubiri zose ibirinda indwara ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri kubona barya kawunga na dodo ukwezi kugashira ameza biragashe bigenda bite ni marayika ushinzwe igikoni yirirwana na tantine mu gikoni akambwira ngo bikore gutya harimo ibirinda indwara ibitera imbaraga n'ibirinda umubiri kwese amen munyikirize nabakunze haleluya abisiraheli imana yishyiraho sharje yo kubatunga iri jambo twasomye ngo bari bageze mu gihugu hafi y'umwami w'umunyakana ngamenya amakuru yuko abisiraheli imana yabakoresheje ibikomeye harimo ngo abisiraheli nzabicira mu nzira ntibazagerayo imana yavuga ngo nta muntu wicuwe ntishe ntacyo uzabatwara wa mwami we ubwo nubwoko navuzeho ntacyo uzabatwara ubwo tuyoborwa n'umukiza wa dufita amahoro mu rugo ruke kandi azatugeza n'ijuru amahoro ntabwo tuzongera Ayo kwe Haywe nubwo muyaga ufite imbaraga natwe twegere ku ngombe y'urusi nta muyaga uhari nta muraba uhari n'ukuri tusa so Rabum, ubwo tuyoborwa, ubwo tuyoborwa, n'umukiza wacu, dufite amahoro, kanazatugezaka,nasatuye, haywa mwishura amahoro, ntabwo tuzongera Yesi irimo abagabo bavuga rikijya bavuga bikaba bategeka bigakomera harimo umugabo umwe w'igitangaza witwa Hitler ngo yabwiye umutima warabwa umutima wanjye ngiye kuyobora isi neza intambara y'isi yose kandi nzayisoza abantu mbarangije Imana iramubwira ngo oya
ntushobora. Yatangije urugendo ntiyarurangiza. Ariko Yesu. Yesu niwe watangije urugendo. Kanda Lazaro. Iyi si irimo abagore, irimo abasore, irimo abakobwa bavuga rikijya. Ariko urugendo rwa rugira aho rurangirira. Ariko ubwo Yesu yatangije. Nta nkomyi rurimo. Azarurangiza amahoro kandi byacu ntibizarangirira naha. Bizarangirira muri Kanani yo mu ijuru. Mwe kuruhira aho mwagakwiye kuruhukira torero. Mwegere Yesu ababere uburuhukiro. Uyu mwami ngaraganira ariganiriza aravuga ngo abisirahiri ndabihisha mbarangize batagezeyo. Imana iramubwira ngo oya ntibikunda ngo barwana nawe iyo ntambara barayinesha. Hanyuma Imana irababwira ngo nimusubire inyuma gatoya. Hari ibintu nshaka gukora. Hari igihe Imana ibishaka ikagusubiza inyuma ho gatoya. Kandi abakomeje kugenda ntimugaseka ab'Imana igaruye. Hari igihe mwazahura nawe ugaruka nawe agenda. Mwitonde cyane. Biterwa n'ibyo Imana ishaka gukora, biterwa n'impamvu na proje y'urugendo rwayo ku muntu. Hari igihe mwasahura arimo aragenda nawe urimo uragaruka, Imana ije kukwigisha ibindi utizi. Ugenda gake. Ibyo byitwaramo buhoro. Munyikirize amen. Abisirayeli ngo basubire inyuma ho gato. Ya minota ya Chantal. Okay. Ngo basubire inyuma ho gato. Biravuze ngo imitima yabo icagwazwa n'urwo rugendo. Imitima yabo icagwazwa n'urwo rugendo. Ngo batangira gutuka Imana na Mose. Ngo babwira Imana na Mose ngo mwadukuriye iki muri Egiputa. Ngo twaryaga watermelon. Burya Bibiliya ngo yabuze uko yita amadegede ngo yari watermelon. Abantu bakunda watermelon mwese. Amen. Nanjye ndimo. Bakumbura sa watamerani, bakumbura dutungurusumu, babwira Mose n'Imana, baramye ngo muri Egiputa, twari dufite za rusororo zikirimo ibibanza, mwatuzaniye iki hano gupfira mu butayu, bacogojwe n'urugendo. Imana iravanga ibisi nabyihanganira, reka babwire, ibintu Imana itakwihanganira kugira ngo ni ibintu bidakomeye, no kwitotomba. Ushobora kudasambana, kudacinya umugabo cyangwa umugore, kutiba, rwose warituje kutiba. Ariko umutima witotomba ugatuma Imana yohereza inzoka z'ubusabwe. Ngo Imana yohereza inzoka z'ubusabwe mu Bisiraheli zirabarya, zirabarya, ngira mugenzi ngo zirabarya. Tinya kubivuga yarakuriye. Zirabarya, abagore zirabarya, abana zirabarya, abagabo zirabarya, abakobwa b'amataya zirabarya. Zirabarya abafite diplome, inzoka zirabarya, abize Makerere, abize muri Hava, abize mu Bushinwa, abize inzoka ziraba. Reba inzoka ikuri ufite diplome. Abakorera muri office zirabarya, abaterera amasari zirabarya, aba bakomera amashyi zirabarya. Inzoka zivuye ku Mana zirabya zititaye ku byiciro by'ubudehe. Irakureba ikavuga iti nubwo ufite diploma ariko warize Makerere uzi kuvuga icyongereza ariko ntago bicamo. Inzoka zivuye ku Uwiteka ntizirobanura, zirya abagore b'amataye zikarya n'abameze nka Joseline. Ugira ngo zireba mu ikofi zabonamo amadolari zikavuga ngo uyu mugabo ugafite amadolari ngabitsa kuri Beka na Benere ngo ntago twe twamurya. Inzoka zivuye ku Uwiteka zirakurya ukumirwa. Ariko ndashimira Yesu ko ari we buruhukira. Uzi ko hari abanyumvise inzoka? Uzi ko inzoka ikurya ubyaye gatanu ufite abakwita dadi? Dadi karibu bakagukuriramo inkweto kumva inzoka yarakuriye ugendana umuruho, ukaba uri kugira imbere y'abantu ukiyumanganya uriburire kuko uri umuntu w'umugabo, kumbe yakuriye kera. Inzoka irakurya ufite abakwita dadi, utaha muri etaje ikakurya ukumirwa. Inzoka, inzoka ziraryana kandi zijyana muri arabwenge. Inzoka irakurya ufite inda. Ibidukikije niko numvise ngo abasatuzi basigaye babyita ngo Imana yabahaye ibibakikije imbere n'inyuma. Inzoka irakurya ibigukikije bikagushiraho, irakurya icyongereza ukakibagirwa,
Nuraba numugabo inzoka yari abwira umugore ngo ntiyagorira amazi akakubwira ati ibase ngiriya n'indobo ngiriya n'isabune ngiriya nawe ufite amaboko wigireyo burya inzoka iba yinjiye. Alo, uzi ko munyumvise ubwo mucecetse inzoka irakurya uzi kuvuga icyongereza neza uzi kugitondekanya abukoresha abaja n'abagaragu bakajya bava ngo dufite bosi ariko wagera ahantu kerikepari inzoka yarakurishe ukabura uhamagara ukabura ubwira kumbe wariyewe n'inshira inzoka iraryana muri yarabwenge ikakurya ikagushyiramo kanseri kajya bita bazajya bayaguha ariko nanjye n'uwiteka kwisiga fondoti ikagufata ukaza uri kizungereza inkoko kwa Joseline Nyarugenge yose ikagukomera amashyi bati Joseline yaje ariko bataha wagera mu rugo ugasanga yinshira Yesu niwe buruhukira inzoka irakurya wambaye bazarishe y'ibihumbi 200 inzoka ikajya kubwira iti ndaharisha ambara bazarishe uzajya urarurira ndahari ndi hano inzoka inshira irakurya inshira irakurya ikakurira mu Rwanda ugahungira muri Amerika ikajya kubwira iti rega burya ndi umutungo wimukanwa shimira Yesu kariwe buruhukira irakurya uri umukobwa ukagira ngo ya nindugera amawe azajya nyita shushu be nakupenda sana I love you ukagira ngo uti ningera yo nzaba nduhutse we nzajya mwita dadi na wanyite mami none abahanga muri honeymoon munyikirize mbabwira akantu keza twese haleluya muri honeymoon baragenda bakandikaho ngo my king hano cyangwa hano biterwa n'ahashaka ko tubibona vuba kandi kati my queen my king nakupenda sana I love you inzoka ikakubwira iti nubwo uri muri I love you nakupenda ariko ndi hano hafi urahaba ukwezi kumwe ukunda azajya kudiha my change mainde none abarokore batazi amakuru y'urugendo bahita bamanuka igisanya kwifata selfie ubwo yambaye agakabutura akagera hano bya binatatwerekeye ku ruhimbi hano abijyana igisenye abatereka nze mpeza abaturage b'inyarugenge my king my baby tibaturage b'inyarugenge mwese mwambonye kajya yigira cyane ayo baje zari nebaze kubyinira bakoze ubukwe rero kanyuma ya meza atatu kumva byarangiye ngo yaruvuyemo yagiye byagenze bite n'inzoka y'inshira yarinjiye nimo ndashaka uburuhukiro kuri Yesu muratoragura envelope amashashi yarashize nta nubwo akigera mu Rwanda ushobora kuva hano ukagera ikibunga iwacu utarabona ishashi ndabeshye mwari muzasara mu gisirimu musare muvuga icyongereza uyu ugenda wivugisha uti hawa ari Joseline I am coming from uyu ugenda wiganiriza Yesu natakubera uburuhukiro urajya gusaba divorce tukubone na zandi ndimbo wabyimye na ya misozi wirutse biragucanga ariko Yesu haleluya ndafashijwe mwene gitare ndafashijwe wenda ukomera imana amashyi haleluya kirimo umuntu afite romoruke zuzuye ibicuruzwa birimo birava Dubai cyangwa mu Bushinwa biterwa n'aharangurira inzoka ikakurumeka kubwira iti nta byo uzacuruza amaze mpima agakiza kawe ndebe ikakuruma habe nabiruma muri arabwenge ntibirangirire nyuma mu gikari bikarangirira muri bo kakubwira iti ko n'ubundi nakurumye se byarangiye ugenda udodesha ibigera hano bigenda bereka abagabo bose b'inyarugenge n'abi Kigali ibindi gukikije ahari wenda uzahura n'umuhungu w'igipfu hanyuma mwese umwe yaramurumye nawe iramuruma birangirire majerwa sinzi impamvu mutarizwa ababyeyi muri hano haleluya ababyeyi abamama bakuze mwese amen mbese mujye musengera abakobwa bameze nkatwe kugira ngo tuzageraho mugeze tutiyandaritse guhuza Yesu n'ubuzima bwacu ni ikintu kiri kugora bitorero
tuzi kubibyina tuzi kubisirimba tuzi kubyitereraho puderi ariko ufata Yesu tukamuhuza natwe bikaba ari ibintu bihuye neza biri kugora itorero bikugora biri kugora abizera inzoka zirabarya abisiraheli bajya gutakambira Mose baramubwira ngo ikibazo dufite turakimenye tumenye impamvu abana bacu bari gupfa tumenye impamvu business zacu ziri gupfa tumenye impamvu abagore n'abagabo byanze tumenye impamvu bituyobeye muri Kigali tumenye impamvu twatutse imana nawe none kuko imana ari umunyembabazi utugenda uyitubwirira uyibwire ngo twagarutse Nyarugenge gusenga uyitubwirire uyibwire ati amaduka twayafunze ibintu byose twabisize uyibwire ngo twakwiriwe imbere tugukeneye Mose ngaje imbere y'Imana arayibwira ati burya ba bantu uri muri icisha inzoka bagarutse mu iteraniro bamenye ko ari wowe buruhukiro bamenye ko ari wowe mahoro yabo bamenye ko batagufite batabaho none tubagenze gutenge nawe Imana ibwira Mose imubwirira ijambo twasomye iramubwira ngo jyana ucure inzoka mu muringa isa nizo ziri kubaruma uyimanika ku giti cy'ibendera uyirebaho wese azajya akira ubusabwe bw'inzoka Pawulo yavuze ijambo rikomeye aravuga Imana ishobora kudukirisha ibipfu by'ibibwirizwa n'Imana ikirisha abantu ibipfu by'ibibwirizwa mwaruzi ko harimo abantu babipinze abate yabababababa tujamose nawe urabeshya kuko ubusa umuntu yareba ku giti akabaho hangatirega umuturo abegereye ngo ubu buruhukiro bwanyu yambwiye ngo mujye murebaho gucyo gusa arambwiye ati ibintu byawe by'igipindi niyo mana yawe yandu byegumanira wiriye kugura ati ndapfuye bakabaguyaho sinakubwiye ngo urebe ku giti hejuru ku ibendera urebe uko wakuruhura undi akaba araje abwiye Mose ati umwana wanjye uramuriye Mose ati si umuti ntiwabonetse si ukureba ku ibendera undi ati biranze Mose ati umuti nkuriye ati wayajyana ibyo ni ibintu byawe n'Imana hoshe barabipinga benshi barapfa ariko abamurebyeho bose baviriwe n'umuco abamurebyeho baviriwe n'umuco Imana ihimbazwe cyane Yesu niwe buruhukiro Pawulo yaravuze nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti ngo abari barembejwe bose bakayireba ngo niko n'umwana w'Imana yamanitswe hagati y'isi n'ijuru abari barushye bose n'abaremerewe baramurebye bavirwa n'umucyo barakira Yesu niwe buruhukiro ibisambo bibiri byari ku musaraba hagati harimo Yesu kimwe kiri iburyo ikindi kiri munyikirize amen uzi ikintu gitangaje mushu ibi bisambo byose byari bifite amahirwe anga amahirwe yabo byari ukureba Yesu gusa bigakira kandi ntago byari gukira urupfu rw'umubiri kuko amategeko yavugaga ko bigomba gupfa ahubwo byari guki ha hari inyigisho zibabwira ngo nimurebe Yesu abaha abagore attention s'il vous plaît hari inyigisho zibabwira ngo nimurebe Yesu umucuruze muri Mateusi ku musaraba birajejeta ibi bisambo ibyari bifite amahirwe yo gukira igihano cy'urupfu rw'umubiri byari byakatiwe burundu byarangiye ariko bifite amahirwe ko bibambanywe na Yesu reka nze mbabwire ibyo bisambo rero ibyo ari byo ni njye nawe ibyo bisambo ni njye bari babiri ni njye nawe aho muri VIP haleluya burya ibyo bisambo ni njye nawe hari igihe wikuramo ukagira ngo nturimo icyo gisambo ni njye nawe uzi aho dutandukaniye ni ukureba Yesu munyikirize amen kandi mushumba reka nkubwire amakuru akomeye abantu baruhiye hafi y'umusaraba ku musaraba ariko hari n'abaharuhukiye igisambo kimwe kiba kimbwiye Yesu kitari kubura nawe wazuye Lazaruri hano we nawe wagaburiye abantu 5000 imitsi 5 n'amafi 2 ubu nawe uhagaze aha tutarageze tukubona umene inzu igisenyi ngo hari abahungu bitwa buzukuru bandera ariko batangiye kugenda bagabanuka bababwiriza ubutumwa bwiza bagakizwa
kimwe kiramureba kiti nawe waturishije inyanja kwera uburi uremeye uri kugiti urahahagaze kwe uhagararanye natwe ejo muri kwa Chantal narabivye kwa Joseline navuye wowe nta hantu numvisha uje baba ni uru mwana w'Imana ikureho wikize dare bya barokore mwigenje ngo mwirirwe inyarugenje musenga ngaho sivaneho ukukire ngo mwirirwa muriremba ngo muzamuye amaboko muteraza hari razirindwe z'imiramba ivaneho wikize turebe icari buryo ngo kiramuhindukira na kiramwe atari ku buryo no kuri no kumusaraba nta discipline we discipline wayibuze muri kayitsi yibura no kumusaraba kwere uri murasamba ugapfa nta discipline ubusa ko twatuzira ibyo twakoze uyarazira iki wigeze umubona mu bagore wigeze umubona mu kabari wigeze umubona muri kaderake wigeze umubona yatwaye abagore babana cyangwa abagabo wigeze umubona yambaye ubusa wigeze umubona haraho wamubonye aramara bati ntaho namubonye ariko niba ari umwana w'Imana ntihekize arambwira ati Yesu ndakize iki kintu nta ha discipline kigira uherekera ariko ngiyewe nakurebye mbona uri umunyembabazi sinaba nararuhiye muri karitsingo nduhire no kumusaraba ndi kumwe n'uwumucunguzi ntage inkoni nakubiswe urupfu n'urwa nyuma ubwa mbere naribye ntibamfata ubwa kabiri baramfata barandiha sinakizwe ariko ku iherezo ryanjye nubwo nta mubatizo nzi nta gaburo ryaranzi sinagendanye na Petero ba Yohana ntitwari kumwe ariko kukurebaho byonyine ndumva ari ubuzima aramubwira ngo rata Yesu ndimo ndabona urupfu rwawe rutarangirira hano rurarangirira muri paradiso kiba gitangiye kwerekwa nitegereje umusaraba wo Yesu yadufiri yeho nkubonje nda mutaka aramubwira ngo rata Yesu hari imbaraga zikurimo uyu musaraba mbambyeho nta mbaraga ufite ntiwabasha kunyiza kubera ndi igisambo ariko wowe uwubambweho ufite agaciro kubera nyirawo nugera mu bwami bwawe uzanyibuke Yesu arambwira ati pole akunda Yesu uravuga ngo nzakwibuka wowe yasi kera ni mukanya ni mukanya igikorwa cya Yesu ntikibaje kiba none munyikiriza haleluya ntabwo Yesu atabara ejo ni none ni now ubu tuvugana mukanya turagiye icyari bumoso kiti baba nuko abarokore basanzwe n'ubundi murakabyo ubwo se murajya muri paradiso gukora iki Yesu arambwira ati kihoreresha mukanya turaba turi kumwe abahanga baravuze ngo Yesu amaze kuzuka azukana abari kuzimu babandi satani yari yaraboshye intwari zo kwizera ngo cyasohokanyemo nabo yavugiye ati halo nanjye nahuye na Yesu ku musora bati iki si cya kindi cyamenaga amazu ati reka mbabwira narahindutse yampinduye isina amirindirisha inzandiko sindega zari nyinshi Babuloni yose yamenye isina ryanjye ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuye urubanza ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuye urubanza sinyirica abantu bifuza ko mbacyo ahubwo nica Imana ishaka ko mbacyo reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha amaraso yamenetse yankuyeho urubanza narabaho wendaririmba kuko nzi yuko yambabaye narabaho we narabaho wendaririmba kuko nzi yuko yambabaye amashi menshi kwa Yesu haleluya
nkwibwirire aho nakuye ibendera ry'urwibutso nzogaruka nje kukubwira ko yampinduye neza akama izina rishya nzagaruka nje kukubwira ko yampinduye izina akama irindi rishya Aya mashini bara ya Yesu tuyakomere icyarimwe. Ababyeyi bavugiriza Imana impundu. Haleluya! Paulo yavuze ngo sinkigira umuruho. Mu bantu barushye sindimo. Niko Paulo avuze. Aravuze ngo mu bantu barushye sindimo. Atanga impamvu yabyo. Aravuga ngo nabambanwe. Bwira mugenzi wawe ngo mubarushye nturimo bimubwira ngo mubarushye nturimo wabambanywe na Kristo yatureho amagambo uvuge ngo nabambanywe na Kristo kandi si njye uriho ahubwo ni Kristo uri wamuritse hamuruho idini nta muruho rya ntera kuziga ibitambaro n'ibyambaro muruho kwambara rumbiya so muruho kutanywa inzoga so muruho Oya ahubwo icanduhuye nabambanywe na Yesu Hari giye murushwa n'amategeko y'idini kubera babyanditse bakabishyiraho neza bakabitegura mu buryo bwiza bukwiriye kandi ni byiza kubyubaha ariko Paulo yaravuze ngo bazarushwa n'ibyo sindimo ngeze ku kigero cyiza cyo kumva uwo ndi we ni ku kigero cyiza cyo kutabwirizwa kutanywa inzoga ni ku kigero cyiza cyo kutabwirizwa guca inyuma y'umugore ngeze ku kigero cyiza cyo kutabwirizwa uko nzatereta cyangwa nzateretwa ni ku kigero cyiza ni ku kigero cyiza cyo kudatinya idini ngo nambaye minimum ibyizi ku cyumweru nambaye birebire ibyo ntibikimvu na njyewe Paulo hari igihe mvuga uyu mugabo nkumva nkavuga se Yesu uyu mugabo barokore bazicarana nawe cyangwa barambesha umugabo wihamirije abwira Timoteyo mwabagabo mwe nimugerageze murebe uko mwavuga nk'uko Paulo yavuze yabwiye Timoteyo aramwe ngo Timoteyo mwana wanjye ushobora kuba utaruzi ubuhamya bwanjye ariko reka bukubwire mubwire ibyandagaga imbere n'ibyandagaga inyuma aramwe ngo Timoteyo mwana wanjye we maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro sinyitera za haleluya nyinshi sinyibasha kubyina cyane sinyibasha gusirimba amateraniro yose sinayitabira ariko nagira ngo nkubwire ibisandanze Timoteyo haramwe ngo mu ntambara zose narwanye sinarwanye intambara z'abanyanga sinarwanye intambara z'amagambo sinarwanye intambara z'abandogeye n'abandoga sinarwanye intambara z'abanyirukanye mu kazi sinarwanye intambara z'abambenzi n'abona benze sinarwanye intambara z'amadeni harimo unarwanye intambara nziza yo kwisara Haramubwiye ngo Timoteyo iyo ntambara narayirwanye narinze ibyo kwisera narabirinze abantu bandeba batanandeba narabirinze muri geto ndabirinda narinze ibyo kwisera haramubwiye ngo Timoteyo we ntuzampemukire nyuzirikane ibiganza nakurambitseho utazampemukira mwana wanjye urwanda intambara nziza yo kwizera hamwe kandi n'ubishobora harikamba haramubwira ngo Timoteyo we ukwiriye kuba umugabo uramwiza w'ijambo ry'Imana ukwiriranya neza ibyo uvuga n'ibyo ukora ukabivuga ku cyumweru ngo kuwa
mbere bikunanire utuma abayobozi bitorero bakwirirwa bagutekerezaho ntuzatuma abantu bicara mu nama bakwigaho Timoteyo mwana wanjye harambwa ngo ikibitsanyo cyiza wahawe ukirindisha umwuka wera utubamo harambwa ngo zirikane ibyo mvuze kuko umwami Imana azakubashisha muri kurwana intambara zitari zanyu mwabuze uburuhukiro harya ngo mukorana n'ababanga ngo washatse mu muryango utakwemera washatse umuntu mudahuje ubwoko bibi kibazo uri kurwana intambara zitakureba ariko Pawulo abwiye Timoteyo arambwiye umwana wanjye Timoteyo ibi bintu urimo bifite agaciro kandi si bose babihishuriwe Timoteyo nukababazwa nuko umushahara wabaye mukeya umutima guhagarare mutuma ujya gusamba na Timoteyo Timoteyo ntugahangayikishwe n'abakize vuba kuko nabahaye umugisha ariko nawe wawe urahari Timoteyo ntukababazwe n'abandi ngo ni beza ngo nawe wigire uko ushaka wishyireho iby'ubururu n'umutuku n'umukara wirirwa wambaye ubusa i Kigali Timoteyo mwana wanjye wagiye ureka Timoteyo Kristo niwe buruhukiro Imana ibarinde kugira ngo mutaruhiraho mwagakwiriye kuruhukira ADPR yatuma abantu baruha kuko atari Kristo amadini yatuma abantu baruha kuko si Kristo ariko Yesu niwe buruhukiro icyama abantu bose bakabimenya kariwe buruhukiro mugiraho mubariswa mugira adresse ariko mumenye ko Kristo ari we buruhukiro Imana yambwiye ngo ikintu cya mbere gitumye abantu baruha ngo bahuye n'imyigishirize mibi bigishijwe nabi abo twita baranga ba Kristo bamuranze nabi bamuvuga nabi Yesu yamishuriye ijambo ry'abahungu barindwi b'umutambyi witwaga Sikewa bari bazi Yesu ariko atari Yesu bahuye bari bazi Yesu wa Pawulo bari abaranga ba Kristo rwose bazi kubibyina bazi kubiririmba bazi no kubyambarira ariko bakavuga Yesu wa Pawulo ngo umunsi umwe bajya gusenga ngo basengera umuntu urwaye dayimoni ngo dayimoni arabareba ati yo namwe kweri use muranyirukana muri abajenti banjye koko muranyirukana muri abanjye se gute ngo barabareba dayimoni irabitegereza irabatereka tuze tubasebye sha dufite abantu bahagurutse muri uyu murimo bateye haleluya tubikirije bagira ngo naho birangirira batubwira ngo duhaguruke tugahaguruka bakagira ngo naho imbaraga siri badutere sha haleluya si mirambara tukazikiriza bakagira ngo naho gukomera kwabo kuri bene Sikewa batubwira ibyo badasa nabyo iyo batubwiye ngo ntidusambane usanga basambana kenshi bene Sikewa batubuza kwiba ari abashura bo ni n'abatekinisiye cyane bakareye amagurupe aho bazajya bibira abantu mu bwenge bateye haleluya kugira ngo azagukora mu ikofisa cyangwa mu isakoshi akwibira kuri gurupe akajya ahora ategura ibirori bya buri munsi bitarangira mukitanga se nkana agakoresha vente cya 15 bene Sikewa batubwiye Yesu nabi batubwira Yesu batizeye Yesu yambwiye ngo icyatumye abantu bataruhuka ngo baruhukire mu nzu y'Imana bahuye n'imyigishirize mibi bigishwa Yesu batahuye nabo ngo abahindure ariko uyu munsi Yesu yambwiye ngo arashaka kuruhura abantu twese amen munyikirize haleluya icya gatatu gitumye abantu baruhira aho bagakwiriye kuruhukira ntago babaho mu buzima bwo gusoma ijambo ry'Imana ubuzima busoma ijambo ry'Imana abarokore benshi byaranze babona umwanya wo kwirirwa kuri Twitter babona umwanya wo kwirirwa kuri Facebook na WhatsApp amakuru ashyushya ayo hirya no hino ayo ba Putin barayaza ayo muri Amerika barayamenya ariko amakuru yibaruwa Yesu yatwandikiye abizera benshi ntibayazi niyo mpamvu mwabuze uburuhukiro uburuhukiro bwanyu buri hano Dawidi yaravuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye
kugira ngo ntagucumuraho. Iki gitabo kirimo ibyiciro byose cy'ubuzima, kirimo ubuzima bw'abasirikare, kirimo ubuzima bw'abakene, kirimo ubuzima bw'abakire, kirimo ubuzima bw'imfubyi, kirimo ubuzima bw'abapfakazi. Iki gitabo kirimo domene zose z'ubuzima. Nimusome ijambo ry'Imana muzabaho mu buruhukiro. Munyikirize amen. Icya gatatu Yesu yampishuriye gitumye abantu baruhiraho bagakwiye kuruhurirwa, n'ubuzima butarerwa. Abantu benshi ntibagira babarera. Duhurira hano tubateresha za haleluya mushumba. Rwose ni byiza. Mwadutoje gutura amaturo. Mwadutoje kujya mu makorari no kuba abadiyakoni n'abapasiteri. Mwumva ntako mutagize pe, mwarakoze. Ariko mu gikari ubuzima bw'abizeri yo mu gikari, ni gute umwana w'umukobwa akizwa muri geto. Ntibagira babatoza. Ni gute umwana w'umuhungu yirinda kubinega Kigali. Ntibagira babatoza. Yesu yambwiye abatoza bo mu byiciro bine. Muntege amatwi Chantal yihangane mbivuge nk'uko nabihawe mpite nsoza n'aka kanyuma gusa. Twese amen. Munyikirize amen. Pawulo yajyaga abwira abantu yabyaje ubutumwa akabwira ngo Timoteyo mwana wanje, n'ukuri kwiyara ntugire ukwita umwana. Uretse Imana wandi kwita umwana, ariko mwisi ntawe ukubwira ngo mwana wanjye wirubute. Kandi n'umukecuru nk'uyu nyicaye imbere akeneye uwumwita umwana mu gakiza. Ntaho uragera udakeneye uwakurera. Nta jambo nta kintu ufite gishoboye gutuma utajya imbere ya mwarimu Jean Paul umubwira uti mwarimu biranyobeye, nyigisha inzira y'agakiza. Abantu benshi baba mu madini atandukanye ariko ntibagira babarera, n'imfubyi ziraho gusa zigendera. Muhura muje gutanga imishinga y'ubukwe, muhura muje hari n'abagira ibyago bakabyigumanira bakabyimenyera, bakwimama bakwipapa kubera nta mushumba bagira, ntawe baririra, ntawe babwira, mbese n'ibyihebe byo mu idini gusa. No kwigaburo ntibaza, n'abantu babanagiwa gusa nyine baze gutera haleluya bakabyina bagasirimba bikarangira mu majipo maremare n'amapantaro kabi. Ntibagira aba ukwiye umuntu kurera. Ukeneye umuntu ukwita umwana. Niyo waba ufite amafaranga angana te, ukeneye ukwita umwana. Niyo waba ufite inzu zingana gute muri uyu mujyi, ukeneye umuntu ukubaza ngo mwana wanjye mu gakiza umerewe ute. Nibiki bikugora? Nibiki bikunanira? Kandi cyiza cy'uwo agukunda no mu ntege nke zawe. Iyo umubwiye ngo wasambanye ntakwita ikigo rya tidoro uko gisa, oya, arakubwira ati mwana wanjye watsikiye byanze, ariko ejo uzabishobora, komera. Iyo umubwiye ko byanze ntaguterana, arakugumana, arakubwira ngo humura Kristo aracyari umunyembabazi. Imana iduha ababyeyi mu gakiza. Munyikirize amen. Oh, hari abantu bane Yesu yambwiye bakeneye kukurera. Chantal mbivuge, urambabarira iminota itanu. Twese amen. Kandi ndabona tukiri kumwe, munyishyirize haleluya. Ni kuvuga ibishaririye se, munyumve niko Yesu yambwiye ngo nze mbabwire. Ubundi murabizi njya mvuga ibihumuriza nkababwira, ariko ndi kuvuga uko Umwuka Wera yambwiye. Kandi nabwo cya gihe niko Umwuka Wera yari yambwiye. Umubyeyi wa mbere ukeneye mu mwuka, ukeneye umushumba. Umushumba cyangwa se tumwite umutambyi. Aha ndasaba bansomere, mwarimu nshuti yanjye amfashe gusoma. Ibi byo ndabivuga nitonze kuko niko Umwuka yambwiye. Dusomere mu rwandiko rwa Yakobo igice cya gatanu umurongo wa 14. Wumve umushumba icyo amaze. Yakobo 5:14. Yakobo 5:14. Muri mwe ego hariho urwaye? Muri mwe hariho urwaye? Natumira abakuru b'itorero. Natumira abakuru b'itorero. Bamusabire. Bamusabire. Bamusize amavuta. Bamusize amavuta. Mu izina ry'umwami. Mu izina ry'umwami. Geza kuri 15. Kandi isengesho ryo kwizera. Kandi isengesho ryo kwizera. Rizakiza umurwayi. Rizakiza umurwayi. Umwami amuhagurutse. Umwami amuhagurutse. Kandi naba yarakoze ibyaha. Kandi naba yarakoze ibyaha. Azaba babariwe. Azaba babariwe. Mwabyumvisha umumaro wabo basaza n'aba mama bicaye hano. Bavuze ngo ninde urwaye muri mwe ngo amutumire mu rugo amurambikeho ibiganza amusengere. Abantu benshi ntimugira babasengera, kandi abashumba barahari. Kristo yabashyizeho ngo tubakoreshe, badukorere n'abakozi bacu. Ntimubyemera ko muri abakozi bacu se? Nimubegere ngo bazabarambikaho ibiganza mukire indwara murwaye.
kanyari rishobora kugukiza ariko muri aba bantu harimo imbaraga zikiza kabiri umuntu wa kabiri Yesu yambwiye ukeneye numuhanuzi ubwo ngeze hano murafashwa bitangiye kuza umuhanuzi somera gutegeka kwa kabiri 18 murongo wa 12 aya magambo se kari menshi mwarimu wanje reka nyavuge mu mutwe kuko ni kuva kuri 12 kugeza kuri 24 abandika gutegeka kwa kabiri 18 24 kugeza 12 kugeza 24 nasanze uyu mubyeyi wambanjirije kwigisha yabivuzeho numuhanuzi witwa Mikaya umuhanuzi udahanura ibyo abonye kuko yari ifiriti musigaye mu batega inyama z'inkoko kubera muzi ko bavuye mu cyaro vuba mukabatega inyama z'inkoko n'imiceri ya imiceri ya mapirawo abantu tuvuye mu giturage twe dukunda ipirawo mukabatega ipirawo irimo amavuta menshi na salisa noneho agahita kwitegereza kavata ariko buriya uyu mugore arasa n'umuntu uzajya muri Amerika reka mubwira ngo ikujyanye muri Amerika ntuzi naho bapuraye ingira ntuzi niyo bibera ariko wamuhaye umuceri w'ipirawo umukubita na mayoneze ushyizeho n'inyama z'inkoko aracanganyikirwa ariko Mikaya sikameze agari kate ntago umushukisha etaje ngahanura ibyo abonye avuga ibyo umwuka avuze haleluya avuga ibyo umwuka avuze yavuze ngo Imana izakwicira kwica yavuze ngo izagukiza iragukiza kuko abibwiwe n'Imana ukeneye umuhanuzi utakuvangirwaho ukureberamo ariko akakubwira ibivuye ku mutima w'Imana murabategesha ibitenge mu baguriye hano hirya downtown kwabujyana ukamugurira base cyangwa super 1800 ubutaha yazagacanganyikirwa ariko Mikaya sekameze murabazana mukabashyira no mu ngo zanyu twarabimenye akabantu b'ikigare ni beza mana yanjye uzi ko muvana abahanuzi mu ntara mukabashyira mu ngo zanyu uwi musanze iyo byanze ujya uwo muri mu ruhengeri uwo mu ruhengeri wo byanze ujya kuwa ikibungo mukabashyira mu ngo zanyu bagahinduka abakozi banyu ariko umwuka wera yambwiye ngo ukeneye umuhanuzi ureba akakubwira ikivuzwe n'Imana atari kivuzwe n'umu kan gatatu twavuye ku mushumba twavuye ku muhanuzi tugeze ku mutera nkunga reka uyu muntu abari we nsoreza ibindi nzabivuga ngarutse na Yesu yagiye atabesoje byose umutera nkunga ni muntu ki ni umuntu ushobora kuba ataje gusenga cyane ni umuntu utazakuzamukana ku musozi ariko akureba akavuga ngo uyu muntu umuguriye agatenge yabera mutera nkunga ni umuntu ukureba akavuga ngo uyu muntu abana n'Imana reka mwishyurire minerivare y'abana mutera nkunga we akaba kuruhuye umutwaro wa minerivare y'abana Imana ibahe abatera nkunga ko muna mutabashaka hano nge mfitemo umutera nkunga ariko sindi bumuhagurutse ngira ibanga kandi ubu mwese muri abatera nkunga munyikirize amen ukeneye umuntu ukuruhura umutima Paulo yandikira Filimoni 1:20 yarambwiye ngo bibe bityo mwene data unduhura umutima muri Kristo munyikirize amen ukeneye umuntu ukuruhura umutima niyo waba ufite amafaranga angana gute ibigeragezo byaje amafaranga ntakora hakora ijambo abakobwa murimo hano twese haleluya iyo wabukora mu biro bimeze bite akubaha uri umukobwa iyo bakubenza bimera bite urira kimwe n'uri kibungu uri guhinga mukeneye abatera nkunga uwiteka abaha abatera nkunga munyikirize amen Yesu niwe buruhukiro kandi azabaruhura by'ukuri Yesu niwe buruhukiro kandi azabaruhura by'ukuri reka mbinginge kubwo icyubahiro cy'Imana n'icyanyu muhaguruke dusenge Haleluya utarigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha kugacu imutanga mu maboko y'abanyacyaha baramubamba asohoza ibyo biswe kuri we atanga ubugingo bwe kugera ku gupfa kugira ngo aronke ubugingo bwa benshi ni muri Yesu Kristo
Kristo mumi babaro ye no mu rupfurwiwe Imana iyungiyemo Imana Imana iyungiyemo natwe ntiyabayishi tubaraho gukirani kwacu Reka dusenge tubwire Imana ngo mana dukeneye kuruhukira muri Kristo kandi kumusaraba wahamuriza n'umuntu waruhura umutima wanje Imana yahahuguriza n'umushumba Imana yahahuguriza n'umwigisha ukwigisha Kristo neza udafite umwuka nk'uwa bene Sikewa Imana yahaguhuriza n'umuntu kubera umubyeyi mu gakiza Imana yahaguhuriza n'umuntu ugukiza ideni ufite nabyo birashoboka birashoboka Yesu arabafite Muri Yesu niho hari uburuhukiro. Hallelujah. Tumurebeho tuvirwe no muci. Amen. Mana mu izina rya Yesu. Hallelujah. Uri ubuhungiro. Uri uburuhukiro bwacu. Hallelujah. Yosuwa ntiyaruhuye abisiraheli. Ntabwo yabaruhuye. Mose ntiyabaruhuye. Hallelujah. Abacamanza ntibabaruhuye. Rikaruhura Yesu. Ariko wowe uri karuhura. Hallelujah. Ujye uruhura abantu bakaruhuka. Hallelujah. Amadini tubamo ntiyaturuhura. Yego. Insengero nziza dusengeramo ntizaturuhura. Yego. Imiryango ntiyaturuhura. Amen. Abana twabyaye ntibaturuhura. Uri karuhura mwa. Ababyeyi bacu ntibaturuhura. Ni wowe. Inshuti zacu ntizaturuhura. Imana ituruhura. Amafaranga dutunze ntiyaturuhura. Yeah. Akazi keza ntikaturuhura. Kugira akazi keza ntibyaturuhura kwiga amashuri menshi ntibiruhura kugira umugabo mwiza ntibiruhura kugira umugore mwiza ntibiruhura kuvuga icyongereza ntibiruhura kuba mu Rwanda ntibiruhura kuba muri Amerika ntibiruhura kuba mu Burayi ntibiruhura ariko Yesu niwe buruhukiro niwe buruhukiro ruhura baba ba Yesu ubwo yaravuze ngo yemwe abarushye nabaremerewe nimuze musange ndabaruhura haleluya dukeneye kuruhurwa na Kristo dukeneye kuruhurwa n'Imana Jehova irera ririmbira bangwa ni kenshi twifuje umunezero n'ibyemera ngo twawushakiye mu mashuri twize biranga tushakira mu miryango biranga tushakira mu mafaranga biranga ngariko tukugezeho Yesu tubona biremeye tubona biremeye tubona biremeye hano harimo impfubyi zitaruhuwe n'abazirera ariko zaruhuwe na Yesu harimo abapfakazi bataruhuwe n'imiryango bashatsemo ariko Yesu ababera uburuhukiro waturuhuye umutwaro w'ibyaha kandi uturuhura n'umutwaro w'umuruho w'amategeko niwe buruhukiro komeza ukora uwo murimo mwiza uruhura ababyeyi uruhura babakobwa uruhura babasore uruhura babagabo uruhura abana bato uruhura abasaza n'abakecuru kuko ni wowe buruhukiro kandi urabishoboye kandi urabishoboye uruhurira abantu mutuzi bakora uruhurira abantu mu maduka bacuruza uruhurira abantu mu migabane barimo uruhura bitorero cyane cyane ubaruhura mu ruho w'icyaha uzabugize neza uzabukoze wakoze ko ijambo ryawe uriherekeje reka tugukomera amashyi menshi ababyeyi bakuvugiriza impundo bagushimire kuri Imana yo kwizerwa kandi niwe buruhukiro mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha cyane